Kubasuhuza banyarwanda namwe banyarwanda kazi tugiye kubasuhuza nshuti z'u Rwanda namwe mwese muvuga ururimi rw'ikinyarwanda turasuhuza kandi abanyamuryango b'urwego rw'abubatse bitemeri uz'abanyarwanda mu magambo ahinnye ni RBB mu magambo arambuye ni Rwanda Bridge Builders naho mu rurimi rw'igifaransa ni Les Bâtisseurs du Pont Inter Rwandais none turi kuwa gatanu ni tariki ya gatandatu z'ukwezi kwa 10 mwaka 2023 duteraniye mu cyumba cya studio za radio televiziyo RBB ku bufatanye n'andi maradiyo yagize umuryango RBB harimo radio Ubumwe TV radio Bonheur TV radio Impinduka TV ndetse n'abandi bafatanyabikorwa batandukanye Uyu mugoroba rero dukomeje ya gahunda yacu y'icyunamo cyatangijwe tariki ya mbere ukwakira ejo bundi ku cyumweru gitangijwe n'urwego nyine rw'abatse biteme rihuza abanyarwanda ni muri ya gahunda yo kwibuka no kunamira abacu bazize genocide yakorewe abahutu ikozwe n'ingabo za FPR inkotanyi mu Rwanda no muri Congo ubwo ni uguhera tariki ya mbere ukwakira mu mwaka w'1990 kugeza amagingo aya nkuko rero byemejwe sidi ubitindeho cyane ndagira ngo tubanze twicishe bugufi unamire kandi twibuke abacu mu gihe nibura cy'umunota umwe bazize genocide yakorewe abahutu bazize uko bavutse reka dufata ukanya mbere yuko dutangira tubone gukomeza Murakoze cyane abo bose bazize ubwo bwicanyi bazize iyo genocide nibaruhukire mu mahoro y'Imana. Uri umunsi rero dufite ikiganiro turi bugezweho n'umuntu uri n'umushyitsi uri butwibwire mu kanya subwa mbere ageze kuri radio televiziyo RBB ariko muri uku kwezi kw'icyunamo n'ubwa mbere ahaje guhera tariki ya mbere. Ndagira rero ngo ndatinze umushyitsi twatumiye abanze yibwire abakurikiye ikiganiro none namara kubibwira turarangiza turakomereza kuri mugenzi wanjye turi kumwe mu kiganiro noneho tujye twatangira gahunda y'ikiganiro nyirizina ijambo ni ryawe tuguha ikaze murakoze Jean Bosco kumpa ijambo mbanje kubasuhuza ngasuhuza n'abadukurikiye n'abazadukurikira ikindi gihe amazina yanjye ni Rugomboka Jean Damascene nkaba narakoze kuri iki kibazo cyerekeranye na genocide zabaye mu gihugu cyacu cy'u Rwanda ubwo ndumva nabasubiza ijambo kugira ngo ikiganiro gitangire ubundi basanzwe bazi kuko hari ibiganiro byinshi nakoze kuri ku byerekeranye na genocide zakorewe abanyarwanda murakoze Murakoze cyane Muzehe Rugomboka Jean Damascene ku bushakashatsi mwakoze ubwo dushonje duhishiwe mu kanya
muri bubive imuzi n'imuzingo mubigeze ku banyarwanda abanyamahanga n'abandi bose bumva ururimi rw'ikinyarwanda. Turi kumwe kandi n'umuvugizi wa RBB cyangwa Rwanda Bridge Builders, ni bwana turi ku nkiko François Xavier mu Burusiya. Bwana François, wasuhuza abakurikiye ikiganiro kandi ugafata umunota umwe ugakora samari cyangwa se ugakora ka resume k'impamvu z'iki cyunamo cy'ukwezi kwa cumi cyangwa se ukwezi w'ukwakira. Bwana turi ku nkiko, ijambo ni ryanyu. Yego bwana Ngarama, ndakuramukije, ndamukije n'umushyitsi wacu Rugomboka Yohani Damasene, ndamukije abatwumva bose aho baherereye ku isi hose, ndamukije abanyarwanda n'abanyarwandakazi, abakongomani, abarundi, abaganda, batanzania, abantu mu karere k'ibiyaga bigari, bose batwumva bumva ururimi rwacu. Mbere na mbere rero muri aka kanya twibuka abazize Jenoside FPR Inkotanyi yakorewe Abahutu mu Rwanda no muri Repubulika ya Congo yari Zaire. Mbere na mbere twongeye gufata aka kanya kugira ngo twihanganishe kandi dufate mu mugongo ababuze ababo muri ariya mahano yatangiye ku itariki ya mbere z'ukwezi kwa cumi mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda na mirongo icyenda, akaba agikomeza uyu munsi. Uko turabona ibiri kuba muri Congo, turabona ubwicanyi bugumye kuba tutaretse, ibiri kuba mu Rwanda, kubera ko buri munsi zira Nkotanyi zigenda ziroba abantu bakaburira amarengero cyangwa se bagapfa. Nk'uko rero umaze kubivuga, dukomeje gahunda yacu yo kwibuka uku kwezi kwahariwe icyunamo. Twibuka tunamira abazize Jenoside yakorewe Abahutu mu Rwanda no muri Zaire. Tukaba twaravuze bihagije ku mpamvu igomba gukorwa, n'ibikorwa tugomba gukoramo muri uku kwezi. Ni ngombwa yuko tubivuga cyane kandi tugahora tubisubiramo, kuko burya hari abantu n'abasigaye ari bazima, hari abantu bagifite ingorane, bakenewe kumva yuko bafite urubuga bashobora kuvugiramo, bakeneye kururutsa imizigo bafite, kubera ko kuvuga kuri Jenoside bifite uruhare rw'ingeri nyinshi. Muri izo ngeri harimo n'ibijyanye no kuvura abagifite ibikomere n'ubwo inkovu zitarashira. Icya kabiri ni uko ibyo dukora muri uku kwezi biba bigamije gushaka no gukurikira inzira zose zadufasha kubona ubutabera, kugarurira icyubahiro abazize iriya Jenoside. Kuko nk'uko tubizi, nizera ko na mugenzi wacu ari buze kubivugaho, kuko nzeza ko mu bushakashatsi bwe yabivuzeho. Nk'uko tubizi, tuzi yuko hari inzibutso zihari zirimo Abahutu, ariko bene wabo bakaba badafite uburenganzira bwo kubibuka ku mugaragaro. Hano rero ni n'undi mwanya wo kugira ngo aba bantu tubereke yuko bagomba guhaguruka bakema bakibuka ababo. Izo ni ingeri zibanze, ariko hakaza n'ingeri nyamukuru ijyanye no n'intego twiha buri mwaka. Ko nk'uyu mwaka twaravuze ati nimuze twibuke twunga ubumwe. Ibyo rero bishatse kuvuga iki? Bishatse kuvuga yuko tugomba kwishakamo imbaraga,
ntiduheranwe n'ibibi byakozwe ahubwo tukibuka yuko uko byagenda kose tugomba kubaka igihugu tuzaturamo twese igihugu tuzasigira abazadukomokaho ariko igihugu kikazaba ari igihugu gitemba amata n'ubuki igihugu gituwemo n'abana b'u Rwanda bose muri make rero akaba ari byo biduhuza kuko kwibuka kandi no guha icyubahiro abazize genocide yakorewe abahutu no gukora ibintu byinshi nyine bizahuza abana babo bikabagarura muri gakondo abana babashije kurokoka ku buryo abo bantu nibamara gusubira mu gihugu bashobora kuzagarura umuco bakaba bagashyingura abagomba gushyingurwa bakiriho n'ibikenewe byose kugira ngo bazahore bibukwa iteka ryose nk'uko umuco wacu wa Kinyarwanda ubigena kimwe mu mahanga kandi nuko bigenza murakoze rero tugire ikiganiro cyiza kandi twifurize yuko cyazagirira akamaro ari abadukurikiye nonaha ari n'abazadukurikira mu bihe bizaza arakoze cyane bwana Francisco Saveri umuvugizi w'urwego rw'abatsi biteme rihuza abanyarwanda akaba bariruzwa mu gihugu cy'u Burusiya ndumva rero umwanya tugezemo n'uw'umushyitsi mukuru umutumirwa kuri uyu munsi wa none ari we ufite n'ubutumwa onyine nyamukuru agomba kugeza ku banyarwanda muze rugomboka Jean Damascene ijambo ni ryawe kugira ngo ushyikirize abanyarwanda ubutumwa wateguye bwerekeranye n'ubushakashatsi wakoze ku bijyanye na genocide ijambo ni ryawe murakoze kongera kumpa ijambo bwana Jean Bosco Ngarambe ni ngarama ntabwo ari ngarambe ni ngarama ngarama yeah sorry nkunze izina ryawe kuryitiranya cyakora mbabarire sinshuro ya mbere menya haratari ni hanyuma nkunze ku ngarama ubwo rero murakoze kongera kumpa ijambo tukaba twatangira ikiganiro cyacu nk'uko cyateganijwe genocide yakorewe abahutu igomba kuvugwaho bigomba kuganirwaho njyewe rero ikibazo nibajije ni iki bimariye iki abanyarwanda n'amateka yacu nibyo mu by'ukuri tugiye kurebera hamwe noneho tukaza kubona igisubizo nyacyo ukuri ni ukuvuga kuganira kuri iyo genocide y'abahutu ni ukuvuga ukuri niwo musingi nyawo ukenewe mu kubaka u Rwanda rw'ejo hazaza murabizi ko umuryango mpuzamahanga wose wibuka genocide yakorewe abatutsi bakabibuka mu minsi ijana bikaba bigarukira mu 1994 nyamara nitumara kureba uko ubwo bushakashatsi bwagenze turabona ko iby'umuryango w'abibumbye washyize ahagaragara ntabwo ari ko bimeze ubwo rero turabirebera mu kuri mu byabaye mu Rwanda murabizi ko ubushakashatsi bwageze kuri ahantu hakorewe jenoside ndetse nahubatse inzibutso za jenoside ubwo rero kwibuka nubwo bifata iminsi ijana nyamara jenoside yatangiye mu by'ukuri ingabo za FPR zifatanyije n'iz'Ubugande zinjiye mu Rwanda ku itariki ya mbere y'ukwezi kwakira urebye rero uko imibereho ya politiki
muri iki gihe mu Rwanda igenda yigaragaza ukurikije nuko basobanura ibyo bita definition genocide usanga ko ibyabereye mu Rwanda kuva kuri iyo tariki yo kwa mbere z'ukwakira muri 1990 kugeza uyu munsi ari genocide irimo gukorerwa mu Rwanda ari za genocide rero nagerageje gusa n'ubijyana mu mibare kugira ngo byumvikane neza uhera ku itariki ya mbere ukwakira muri 1990 kugeza ku itariki ya gatanu mata muri 1994 imibare yari imaze kugera muri 1552 ijana 1995 bijyana n'amatariki iyo ni nuko imibare bishushanyije urajya usobanura neza iyi mibare ni iyiki ni iy'abande imibare ni ukuvuga ko ari abahutu n'abatutsi n'abatwa ntabwo jyewe navanguye ntabwo bivanguye aba ni abaturage bari batuye u Rwanda cyangwa ni iki aba ni abapfuye iyi mibare ni iy'abapfuye le victime okay a kugeza ku itariki ya gatanu muri 1994 habarurwa 1552 n'ijana 1995 ni ukuvuga ko imibare iravanze ntabwo ivanguye ariko tuzi kuko iyo mibare niyo muri nor tuzi umubare w'abatutsi wari uhari tuzi n'umubare w'abahutu wari uhari bidufasha rero kumenya umubare uriya mubare icyo uvuze uko abatutsi bari muri noru ntabwo barenga 3% guhera ku itariki ya gatandatu mata indege y'umukuru w'igihugu Juvenal Habyarimana imaze guhanurwa kugeza ku itariki ya 30 z'ukwa gatandatu ni ukuvuga kamena iyo turebye ku matariki ni 557 565 ibyo ni byo nyise victime ba kabiri victime be impamvu nafashe uyu mubare rero ni uko jyewe nshaka kwerekana ko mu gihe bavugaga ko genocide yabaye mu Rwanda kandi ko umubare ugeze ku 800 na miliyoni uwo mubare wari utarageraho kuko jyewe nkoresha amatariki mu mibare kandi ijyanye n'amatariki hanyuma guhera muri Nyakanga ku itariki ya mbere Nyakanga kugeza kuri 31 Ukuboza niho hapfuye abantu benshi ni ukuvuga ko FPR yari imaze gukwira igihugu cyose hapfuye abantu bageze kuri 556 556 na 335 kugeza ku itariki ya 31 z'Ukuboza muri 1994 abari bamaze gupfa bose ni 1,115,000 ariko nk'uko mubibona abapfuye benshi bapfuye ari uko FPR imaze gufata ubutegetsi ubibona neza mu mibare no ku ikarita abandi baturage bapfuye benshi bapfuye FPR yarageze ku butegetsi bapfuye muri 1995 na gatandatu na karindwi n'umunani 1999 kugeza uyu munsi hapfuye miliyoni 1,533,000 ibyo ni ibihumbi n'abarengaho 72 miliyoni
ibihumbi magana atanu na mirongo itatu na bitatu na mirongo irindwi na babiri victime. Aba ni abapfuye FPR ku butegetsi. Urumva ko abaturage benshi bapfuye FPR ku butegetsi, abo bita Interahamwe, abo bita REFAR, bari bamaze umwaka wose barahunze bari hanze, imyaka bari hanze. Kuri uyu munsi abasubiyeyo abenshi barapfuye. Iyo tugiye rero mu magambo, tubona ko abaturage benshi bapfuye Byumba, Ruhengeri na Gisenyi hakorewe Jenoside, tukabona indi Jenoside yarakozwe ku itariki ya mbere z'ukwa cumi kugeza ku itariki ya gatanu biriya bihumbi navuze hejuru 52, indi Jenoside igakorwa mu kwezi kwa mu kuva ku itariki ya gatandatu z'ukwezi kwa kane kugeza muri 31 z'ukwezi kwa cumi n'abiri muri 1994. Noneho ubwo FPR imaze kugera ku butegetsi hakaba hari indi Jenoside. Baba wihanganye gato Muzehe Rugomboka, kugira ngo abakurikiye ikiganiro basobanukirwe neza. Utweretse imibare yo guhera tariki ya mbere Ukwakira kugeza kuri eshanu z'ukwa kane 94, watweretse n'iyo guhera kuri esheshatu z'ukwa kane kujya kuri 30 z'ukwa gatandatu, utwereka n'iyo guhera kuri 30 n'imwe kuya mbere z'ukwa karindwi kugera kuri 31 z'ukwa cumi n'abiri, yose uyiteranyije uduha igiteranyo. Twabibonye aho nta kibazo kuri iyi mibare, ahubwo nageraga ngo usobanurire abakurikiye ikiganiro iyi mibare wayikuye hehe kugira ngo basobanukirwe neza. Iyi mibare ni rosansoma abantu bari kuri tere bangejeje aho nakoranye nabo, niyo mibare banyoherereje bayikuye cyane cyane mu ibarura ryabaye muri mu kwezi kwa cumi n'abiri muri 1994. Indi ni imibare yagiye ibarurwa uko intambara yagiye igenda itandukanye. Indi niyo navanye muri ankete zakozwe, hari ankete yakozwe na Denis Segi, hari ankete yakozwe na abaexperi ba UNI, hari za ankete nyinshi. Ubwo ni imibare nagiye mfata. Hari n'indi yagiye ikorwa n'abantu bakoze urugamba barimo abasirikare bakoze urugamba mu Rwanda. Urabona nk'igitabo cya Mbikina kirimo imibare, igitabo cya Ntiwiragabo, igitabo cya Judi River, hari Gaspard Musabyimana wayikozeho, hari na Matata Joseph Matata. Iyo mibare yose ngenda ngerageza gufata imibare kuko hariho amazina. Noneho iyo mbonye izina rimwe ubwo nta uwo mubare ngufata rimwe, ntabwo ngufata duble, ngufata rimwe. Iyo mibare yose rero nakushushanyije nshyizeho ni n'abanketeri twari dufite nari mfite mu Rwanda bangejejeho yose nyikusanyiriza mu gatabo nise site za Jenoside za na site de masakre. Ako gatabo karaboneka muri edisiyo Scribe. Urakoze cyane rero, ndumva wakomeza. Nageraga ngo abakurikiye ikiganiro batumva ko bumve neza imibare aho wayikuye ku bandi bakoze ubushakashatsi kuri Jenoside mu Rwanda, bayanditseho n'abantu batandukanye nawe hari ubushakashatsi wakoze. Urakoze, ijambo ni ryawe, komeza ikiganiro. Yego, murakoze namwe. Indi Jenoside ni ya Kibeho
nayirazwi indi genocide inyanya cy'imana nayirazwi amatariki indi genocide ni yaba intellectuel bapfiriye Kigali indi genocide yakorewe muri yakorewe aba abihaye Imana imibare nayo irahari indi mibare ni yakozwe indi genocide yakorewe abantu injijuke twari dufite mu gihugu abarimu abaganga abagoronome muzeru gomboka bunyihanganiye nabwo umva bari rendanya nkunda kukubaza kugira ngo abakurikira iki kiganiro basobanukirwe neza mu ntangiriro watangiye uvuga ku bijyanye n'inzibutso zubakiwe abazize genocide yakorewe abatutsi buno uri kuvuga genocide yakorewe abari Nyakinama abari Kibeho u Rwanda rutuwe n'amoko atatu abahutu n'abatwa n'abatutsi abo bantu byaba byiza ko uzajya uvuga bari mu buhe bwoko abo Nyakinama Kibeho n'abatutsi n'abahutu n'abatwa ni bantu ki mwakomeza murakoze Jean Bosco kongera kumpa ijambo ubwo iyo mibare ndumva nahita nyisimbukiraho muri aka kanya kugira ngo uyumve neza kugira ngo wumve imibare neza ni ukumenya ko abatutsi bari mu Rwanda bari 1590 muri 1994 nk'abari batuye mu mujyi wa Kigali ni 1040 ahangaha ntabwo nazanye amapreferikire yose uko biri muri ako gatabo aha ni ukugira ngo mwumve uko imibare imeze nubwo natanze urugero rumwe kuri memorial ya Gisozi kugira ngo wumve uko imibare imeze memorial ya Gisozi harimo 2259 ubwo rero urumva ko niba muri memorial ya Gisozi harimo 2259 abatutsi batuye mu mujyi wa Kigali akaba byari 1040 ntabwo bari 2259 byaba abatutsi bonyine kuko imibare ntigezeho ikindi ntabwo abatutsi bo muri Kigali bapfuye bose ahubwo umubare w'abatutsi wapfuye mu Rwanda hose ni muto cyane nta nubwo ugeze kuri uwo mubare wa Gisozi kuko ababaruwe muri 1994 ukwezi kwa 12 2280 tukagerageza kuvuga ko abapfuye bari 300,000 by'abatutsi iyo mvuga iyo mubare rero nawe ujye ugerageza kumva porusantaje y'abatutsi barimo na porusantaje y'abahutu ukuvuga ko abahutu iyo ukoze porusantaje ya 40 2040 2259 porusantaje umva ko iri munsi y'icumi nako bimeze birebye mu nzibutso zose ariko muri Kigali honyine ntabwo ari Gisozi hari n'izindi nzibutso nka Kibagabaga Nyanza Kicukiro Rebero iyo mibare yose yiteranyije usanga iri kure cyane y'abatutsi bapfuye kandi mu by'ukuri izo nzibutso zose bakazitiza abatutsi zagombye kuba kwambara irindi zina nkeka ko mwebwe iyo muvuze kwizihiza twita kunamira abahutu abariho muba mwerekeza kugira ngo
ibyakozwe bizakosorwa. Ibyo rero bikaba binjyana mu binyoma munani biri muri izo nzibutso. Nzana byo kuvugaho nihuta. Ikinyoma cya mbere nuko atari Abatutsi bonyine bari muri izo nzibutso, ahubwo harimo imibare yo y'amoko yose atuye u Rwanda, ndetse umubare munini akaba ari uw'Abahutu. Icya kabiri ni uko nyine umubare bavuga w'Abatutsi atari wo, barawuhanangirije babyazamura bagira munini kandi ari mutoya, ahubwo umubare munini wagombaga kuba uvugwa ntabwo uvugwa ari wo w'Abahutu, akaba ariyo ariryo shingiro ry'uyu munsi ry'uku kwezi. Mwavuze muti twibuke n'Abahutu bazize jenoside, bivugwe kandi bimenyekane. Ikinyoma cya gatatu ni abagize uruhare mu bwicanyi. Aha ngaha nifashishije amagambo twagejweho n'uwitwa Rutaremara Tito, umuntu ukomeye muri FPR, igitabo cyakaje guhakwa Valensi, na General Roméo Dallaire na Luc Marichal, bose babivugaho ko abantu bakoze ubwicanyi cyane cyane muri Kigali bari bivanze, harimo FPR nyinshi, harimo inkotanyi nyinshi. Ikinyoma cya kane ni uko bagendera kuri propagande ntibagendere ku kuri, bakaba baririmba jenoside yakorewe Abatutsi kandi atari byo, ugendeye no ku mibare batanga, imibare akaba atari yo, byose akaba ari ibintu bigomba gukosorwa. Iyo bavuze miliyoni y'Abatutsi ntibikunda, kuko miliyoni ntiyari igezeho, kandi abapfuye twarabamenye ntabwo bari barenze 300,000. Ikinyoma cya gatanu ni uko ONU ivuga jenoside y'iminsi ijana, cyakora FPR yahise yo ifata guhera ku itariki ya mbere kugeza z'ukwa cumi kugeza ukwa cumi na itariki 31 z'ukwa 12, ariko ntiyabikosora, ahubwo yashakaga kwikingira ikibaba kugira ngo ibyo yakoze bitamenyekane, aricyo nise ikinyoma cya gatandatu, kuko ihisha iyo yari muri zone majyaruguru y'u Rwanda, ushyizemo na zone bitaga zone tampo, aho hose hari inzibutso za jenoside ikaba yarabihishiriye. Ubwo rero ni itsembabwoko ry'Abahutu mu by'ukuri itashakaga ko rijya ahagaragara. Ubwo rero yashakaga kwishingira ikinyoma ivuga ko ije gutabara ngo Abatutsi bakorerwaga jenoside, kandi iyo jenoside ntiyigeze yivuga Arusha. Uribuka ko Arusha byabaye muri 1992 na 1993, ariko ibyo byose yarabihishiye ishaka kubigira ibyayo. Ikinyoma cya munani ni uko inzibutso yazihinduye isoko ryo kuvanamo amafaranga, kandi ayo mafaranga ikaba yashyira mu isanduku ry'icyama cya FPR,
amafaranga ntabwo agera kubo yagombye guhabwa n'abacitse ku icumu rya Jenoside. Kwibuka itsembabwoko rero ryo mu Rwanda yakorewe Abahutu n'ikimenyetso, ariko tukaba dusabwa ko Jenoside yakorewe Abatutsi itababaza ubundi bwoko bwakorewe Jenoside, Abahutu n'Abatwa. Na Jenoside yakorewe Abahutu yonyine ntibabaze andi moko, Abatwa n'Abatutsi. Na Jenoside yakorewe Abatwa ntibabaze andi moko ariyo Abahutu n'Abatutsi. Umwanzuro rero ntabwo ndaza gutsinda nuko izo Jenoside uko ari eshatu zizahuriza hamwe zose zimaze kumenyekana kugira ngo umuryango w'abibumbye Communauté internationale nayo ishobore kuryozwa amabi yose yabaye mu Rwanda kuko yabigizemo uruhare. Jenoside yakorewe Abahutu rero izatuma ukuri kose kumenyekana kuko ni ugushyira hanze ko kuwushyira hanze kumenya kudufasha kwemera akababaro k'Abahutu kugira ngo amahano yabakorewe ahagarare burundu. Kuyemeza kuyishyira ku mugaragaro ni uburyo bwo gukumira guhagarika kwihorera ko abakwiyumva bari bagiranye amateka y'ukuri. Jenoside Hutu igomba kuvugwa kuko ni igikoresho kigomba kuzajya mu cyigisho mu bushakashatsi no mu kwibuka amateka y'ukuri. Bizadufasha kandi gushyira iruhande amazina asebanya agamije gukira icyaha ku bwoko bwose, uvuga ko Abahutu bose ari abajenosideri. Kandi mu by'ukuri n'abari abacikacumu. Bimaze kwemerwa no kumenyekana na bose, bizafasha kubona ubutabera ndetse no gukira ibikomere bya benshi kuba badashobora kunamira ababo.
ibyo ari byo byose bizageza aho bose bazabaho kubibukira hamwe no kubunamira mu cyubahiro nta vangura ribayeho nta kubabazwa bibayeho abanyarwanda bose bareshya imbere y'amategeko yerekeranye na jenoside abazisuye ni ukuvuga abasuye inzibutso usibye ko mu kubahiriza umuco w'u Rwanda abazishyinguyemo bose bagombye gushyingurwa ariko abazasura urwibutso bakaba basuye abanyarwanda bose badasuye abatutsi badasuye abatwa badasuye abahutu mbese basuye abanyarwanda bashyize hamwe itsembabwoko ndavuga jenoside yakorewe abahutu byahishwe n'umuryango mpuzamahanga bifatanya n'abateguye kandi bakagenzura neza barimo n'abampatsi ibihugu akanya gatoya Museveni na Kagame n'ababafashije bazamenyekana ko aribo bateguye jenoside nabo bafatanyije n'umugambi wo kwishyira mu bikorwa bizamenyekana rero ku buryo bweruye hanyuma amateka mashya ya jenoside yandikwe bundi bushya ibyo Carle Del Ponte yavuze mu 2012 bizabe byujujwe ndumva mwaza kumbaza ibibazo nkaba ngarukiriye aho Bwana Bosco nkaba ngarukiye aho ngaho murakoze urakoze cyane Muzehe Rugomboka Jean Damascene ku bijyanye n'ubushakashatsi bwanyu mwakoze si n'ubwanyu n'ubw'abanyarwanda bose kuko murabudusangije nk'uko natangiye mbivuga hari naho mwabaye mubi nk'ababigarukaho umuryango RBB cyangwa urwego rwabo batwiteme ribuza abanyarwanda wemera ko mu Rwanda habaye jenoside yakorewe abatutsi ariko mu bundi bushakashatsi wakoze ukaba wadanemeje ko habayeho jenoside yakorewe abahutu mu Rwanda no muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo mu Rwanda rero nk'uko mubivuze kugeza ubu hubatse inzibutso z'abazize jenoside yakorewe abatutsi mu gihugu cyose hakaba hashyinguyemo abo imibiri nyine y'abacu bazize iyo jenoside yakorewe abatutsi kugeza ubu rero ikibazo hari ikintu gikomeye mwavuze ku bijyanye n'imibare mwerekana imibare isa naho ari ukunyomoza ibivugwa na Leta y'u Rwanda cyane cyane aho mwagarutse muvuga muti mu Rwanda mu mwaka kugeza mu mwaka w'1994 murashingira ku mabarura yabaye ndumva iryabaye 91 n'iryabaye 93 rimwe n'iryabona sinibuka neza hari aho muvuga muti muri Kigali Kigali yari ituwe n'abatutsi 40,000 hari imibare nanjye nshobora kuba ahantu nshobora kuba narateye ijisho ngasanga umujyi wa Kigali wose baravugaga muri rimwe muri ariya mabarura ubwo murambwira nimba imibare ihura baravugaga ko Kigali ubwayo yari ituwe n'abaturage 250,252 byaba ari byo umubare twaba tuhuriyeho umubare tuhuriyeho rwose ibihumbi 252 ndumva mbifite umutwe none uyu munsi wa none gisozi hashyinguye abantu 259
kandi nubwo tuvuga muri bya bindi 40 byatutsi bari muri Kigali hari nabari baragiye mu nkotanye nabyo tubyibukiranye nubwo atari umubare muremure ku buryo genocide yabaye batakiri mu gihugu batari muri Kigali ko ni Kigali wakoze wo reference umuntu rero ashobora kwibaza kuri uwo munsi wa none sino kwibaza umuntu no kuvuga ko FPL yemeza ko abaturage bari batuye muri Kigali bose bari abatutsi nta muhutu n'umwe wari urimo ukurikije imibare uko imeze na uko rusansoma yerekana nibyo FPL yerekana ku mirambo iri mu gisozi no kuvuga ko Kigali yabituye n'abatutsi nta muhutu n'umwe wabaga muri Kigali bazamuye n'umubare urarenga uretse ko na nubu bikiyongera uko iyi mibare wenda uraza kutubwira igihe wayifatiye ariko nko mu kwibuka kuyu mwaka nabonye haraho bagiye bavuga ari mirambo ngo bataburuye uruhande rwa stade amahoro iyo stade yari irinzwe n'ingabo za Roni kandi FPL yahise hafata nabivuzeho no mu kiganiro cy'ubushize nyine ni naho twanibazaga tutese nk'ahantu hari hashyinguwe mu kwezi kwa gatanu n'uko gatandatu FPL yafashe mu kwa karindwi haba hari n'umunuko ako kanya ntabwo asikari ba FPL bari bagomba guhita bafumbura ko washyinguye abantu ku buryo bitagombera kumara imyaka 30 imvura yari itaragwa n'ibyatsi bitaramera ibyo byari byoroshye ikindi cya kabiri nabivuza no mu kiganiro cy'ubushize ahitwa wenda nuko wafashe reference muri Kigali kayitwa imibirizi ni cyangugu iwacu niho mvuka ndahazi niho nakuriye ejo bundi mu kwa kane bavuze ko ngo abantu bari gukora amaterasi y'indinganire nabo ngo baguye ngo ku mirambo 1200 sinzi na 40 ingahe ngo y'abatutsi baje genocide baguye hafi ngo kuri paruwasi ya mibirizi iyo n'indi mibare nayo igendeye yiyongera kuri bwa bushakashatsi wakoze nawe uzatere y'ijisho ibyo byose umuntu akibaza atantu hari ashyinguye abantu 1200 mu mirima mu Rwanda rw'umudugudu w'abantu bacitse ku icumu mu mirima ihingwa n'abaturage buri munsi nibwo buzima bwabo yari kuva iyo mirambo yari kumara imyaka 2789 abantu batarayibona bakayibona uyu munsi wa none kandi basanzwe bahingaga ariko bajye kwaca amaterasi ese interahamwe zaricaga zikabona n'umwanya wo kujya ahantu hitaruye gukora marimbi yo guhambamwa abantu no kubahisha gutyo ibyo ntabwo ari byo wenda ibyo byose uzagenda n'ere mashyashya nazo uzagenda uzongera mu bushakashatsi bwawe ariko ikigaragara rwose njye icyo navuga ni ukugushimira cyane ubushakashatsi wakoze aho werekana nyine wowe imibare ufite naho uyikura ahubwo ikibazo nakubaza muri Kigali habereye intambara y'isibaniro guhera tariki ya gatandatu nimugoroba ubwo bari bamaze guhanura indege ya Perezida Habyarimana kugeza mu kwezi kwa karindwi ubwo abari murarume mu ngabo za leta bahungaga ese muri iyi mibare nta hari abantu ibyo byose baguye ku rugamba hari abasirikare b'u Rwanda bari muri Kigali baguye muri ku rugamba cyane ko hari ibisasu byinshi bya katiyusha FPL yatereraga mu bigo bya gisirikare ka Kigali Kanombe amabombe menshi yari mu mujyi na za baripedi hari abaturage byahitanye hari n'abasirikare baguyeho kuri kote ya FPL no kuri kote ya guverinoma aha iyi mibare yivuga iki hari aho wenda inyuma FPL yo yabigaragaza ko wenda nk'abasirikare baguye ku rugamba aho bahambye iki nacyo sinzi nimba mwaragitekerejeho ijambo ni ryanyu murakoze ngarama ku mpizambo imibare ikeneye ubushakashatsi bwimbitse gusa gihe icyo narebye iyi mibare izamuye ntabwo navuze ko iyi mibare atari yo ahubwo mvuga ko abarimo barimo ziriya mpunzi zari nyacyonga harimo abantu bahungaga baturutse muri za Kigali ngari ariko bakanyura za Kigali mu mujyi ariko FPL igashobora kubatangira ikabicira aho ngaho ni ukuvuga ko rero iriya mibare mu by'ukuri urabizi ko n'ibihumbi 40 tuvuga bari abatutsi bose abenshi bari barahunze intambara itangiye muri mu kwezi kwa gatandatu kwa kane itariki ya gatandatu z'ukwezi kwa kane bari barahunze ntabwo bari benshi Kigali ibyo bihumbi 40 rero ntabwo byari biri Kigali nta byari bihari ahubwo iyo urebye bari abantu bari mu nzibutso nibo ariko nk'uko tubivuga nk'uko mubyemeza namwe ukurikije kuri iyi tariki mwashyizeho yo kwibuka abahutu bajije genocide niyo mibare nicyo kizamurira iya mibare nabo bose bahungaga kandi abenshi umubare wari muri abo bahungaga turabizi neza ko bari abahutu
naho kuri iyo mibare nibyo nanjye ngenda nyongeramo usibye ko itarajya mu gitabo ariko ndayifite hari bari abataburuwe I Kabuga hari abataburuwe Nyamirambo nabo bataburuwe I Cyangugu hari n'ahandi bigeze kuvuga muri komine Murama naho bataburiye indi mirambo ahantu igihe bashinjaga uriya ntibutse neza ntibutse neza bafungiye igitarama kwa Gerard uraye neza jira jira uraye neza nibyo iyo yose ni imibare tugomba kuzongeramo ariko umubare nyawo ugaragara nuko habaye genocide yakorewe abahutu haba mu Rwanda haba no muri RDC Congo umubare w'abahutu ntibishidikanywaho kandi nta n'undi muntu ugomba kubyemeza niba onimubona itaremeje uwateguye genocide kandi ari cyo kintu cyakombye gutanga urumuri ku bintu byose bihari usibye ko tubazi abayiteguye ni nacyo nasoshereje mvuga ko nimara kujya muri public abanyarwanda tumaze kubyemeza dufite aho twicaye tukabyemeza ko ibimenyetso bihari byerekana abayiteguye ubwo izahita yandikwa bundi bushya kandi ibe genocide izunga abanyarwanda ho kubatanya umva bicyo nasubizaho naho bataburura bashyashya jyewe nemeza ko ari abahutu kuko guhera muri mu kwezi kwa karindwi abahutu bamaze guhunga bageze muri Zaire ntawagarutse abandi bagarutse ari ugushyirwa mu byobo ari ugushyirwa muri prizo ntabwo wava muri Zaire ngo ugaruke uze ujye kwica abantu Nyamirambo ntibishoboka numva aricyo nagusubizaho Jean Bosco urakoze cyane ku bushakashatsi bwanyu rwose n'igisubizo cyiza mu mpaye ndagira ngo mbere yuko tubaza François ko turi kugana ku musozo ngo turebe niba hari ikibazo nawe akubaza mbanze ngaruke ku kantu gato nabwo waruvuze ibijyanye na genocide yakorewe abahutu mu Rwanda no muri Zaire cyangwa muri Repubulika ya Demokarasiya ya Kongo none nta bandi bazabyemeza urwego rwabatse bitemeri huza abanyarwanda RBB rwaricaye nyuma y'imyaka myinshi rurabyemeza rwemeza ko mu Rwanda habaye genocide yakorewe abahutu ndavuga no muri Kongo ni nayo mpamvu rwateye nini ntambwe rufata icyemezo cy'uko buri tariki ya mbere ukwakira kugeza ku mwisho w'ukwakira tuzaza cyabaye igihe cyo kwibuka no kunamira abahutu bazize genocide bakorewe na FPR Inkotanyi kandi urwo rwego rwemeje ko iyo genocide yatangiye tariki ya mbere ukwakira muri 90 ikaba igikomeza kuko ntabwo irahagarara icyo rero ni icyemezo gikomeye ariko RBB nayo ntiyabifashe ari nk'ibintu tuteruye mu kirere hari ibimenyetso byinshi yagendeyeho cyane cyane reka tubanze duhere ku rwego rw'amategeko hari dosiye cyangwa dokima y'urukiko mpuzamahanga mpanabyaha rwashyiriweho u Rwanda rwari Arusha muri Tanzania ubwo rwari ruyobowe n'umushinjacyaha mukuru witwa Kalira Delpont hari dokima yakoze cyangwa se ni gitabo gikubiyemo ibimenyetso by'abantu bo muri FPR bakoze genocide yakorewe abahutu ndetse akaba yari yateguye na manda zo kubafata iyo rero ni dokima iri confidentiel ariko iteyeho amakashi y'urukiko tututu byose by'urukiko biriho tuyifitiye kopi icyo nacyo ni ikimenyetso mu by'ukuri simusiga ko urukiko habayeho genocide yakorewe abahutu cyane nyine ko yari agiye gukora yari yakoze manda zo kubafata akaza gukomwa mu nkokora n'abafatanyabikorwa wavuze barimo UN n'ibihugu by'ibihangange ku isi bitewe n'uruhare nabwo cyangwa kuboko kurekure byagizemo bikaburizamo uwo muprokireri bikanamutegeka kwegura ku kazi kiwe bikamukura ku kazi bikamusimbuza undi kugira ngo atabakurikirana rero abanyarwanda nta wundi tuzategera ngo abitubereyemo cyangwa azabidukorera RBB yarabitangiye ni nyuma ibyemeje nyuma y'imyaka 28 guhera muri 94 ko hashize imyaka ndumva umwaka cyangwa hafi imyaka ibiri turi kubyiga ariko tubyemeza ku mwaka ukurikiyeho
urugendo rero ni rurerure ibibazo by'abanyarwanda nta wundi uzaza kubikorera nitwebwe iyo ni intambwe ikomeye twateye tugeze no ku rwego rwo gufata igihe cyo kwibuka ibindi nabyo ndizera ndashidikanya ko bizakorwa kuko umuryango wa RBB ntabwo wicaye urakora amanywa nijoro ndagira ngo rero tugeze ku musozo mbere ko dusoza ikiganiro bwana Francois nimba hari icyo wabaza muzeru ugomboka cyangwa nimba hari icyifuzo wafata umwanya nk'iminota ibiri dusigaje iminota itatu tugafunga ikiganiro ijambo ni ryawe mbere yuko dufunga nabanza kumubaza akabazo k'amatsiko hanyuma nkabona gukomeza bwana Rugomboka wakoze ubushakashatsi nkuko twabivuze tugitangira turabuzi kuko siwe bwa mbere waganiriza abanyarwanda uciye ku mashene y'abanyamuryango b'urwego rw'abatsi bitemere huza abanyarwanda akabazo k'amatsiko nashaka kwibaza no kumenya niba ubushakashatsi warabukoze no ku mpunzi kuko ufite topografi nziza cyane buriya bushakashatsi buriho ibintu bya geografi uko abantu bagiye mbese bava cyane cyane ndavuga kuri ya karita washushanyije yo mu Rwanda ndashaka kumenya niba kuko nkuko tubyemeza kandi niko byanagenze inkotanyi nizahagarariye mu Rwanda gusa ahubwo zakomeje guhiga abahutu no ku butaka bwa Zaire Repubulika ya Demokarasi ya Congo aho ngaho naho waba warahakoreye ubushakashatsi ya murakoze kumbaza icyo kibazo ubushakashatsi ku byerekeye uko abahutu bagiye bahunga nako abanyarwanda bagiye bahunga inyuma yabo hari FPR ubushakashatsi narabukoze cyakora nagarukiye igoma nanze kujya hirya kuko mapping report nabonye barakoze akazi keza kundusha hanyuma njyewe ngarukira igoma ntabwo nakomeje nta nubwo nagiye muri Tanzania nta nubwo nagiye mu bindi bihugu aho abahutu aho impunzi zahungiye ntabwo ntakoze ubushakashatsi ikarita yanjye igarukira mu by'ukuri ni y'u Rwanda niho nibanze cyane cyakora deplasoma zose kuva muri 90 kugeza muri 94 dusohoka mu Rwanda amatariki ndayafite no ku gishushanyo uko abantu bagendaga bahunga uko deplasoma zagendaga zikorwa ndabifite ku ikarita ariko ntabwo nakoze ku byerekeye impunzi zo hanze y'u Rwanda nakoze Francisco komeza ijambo ariko igihe cyarangiye rwose ufata umuntu utumwe pe ubwo rero icyo nakora kubera ko ngo nakagaruka nibyo koko no kuyavunagura turacyafite igihe tuzabigarukaho gusa kuri ibyo by'abantu bataburwa navugaho nk'intero rimwe nuko mu buhamya twabonye kandi nabwo bufite ishingiro ku magambo Tito Rutaremara yavuze nuko mu batanga buhamya bacu hari abemeza yuko inkotanyi babonye aho inkotanyi zari muri ayo makipe zacukuraga ibyobo zibyita imisarani bakibaza n'ibibazo ko byari birebire cyane birenze imisarani mu Rwanda bari basanzwe bacukura ubwo rero birumvikana impamvu kugeza n'uyu nguyu bagita n'uyu munsi bagitaburura imyaka ingana gutya ishize no kuvuga yuko bari bazi aho biri naho nsoza iki kiganiro mu ijambo navuga mu gusoza nuko nkuko twabyemeje mu rwego rw'abatsi biteme
mu rwego rw'abanyamuryango b'urwego rw'abubatsi b'iteme rihuza abanyarwanda nuko iyo genocide yarabaye icyo ngicyo ni ikibazo kitasubirwaho no muri ayo madokima ya ONU naho birimo nubwo bo batabihaye definition juridique bo bavuga bemeza yuko urukiko nirujyaho rukayemeza ariko icyo dushaka kuvuga ni iki dushaka kuvuga yuko nk'uko amateka abyerekana mu bindi bihugu banyira ubwite ni bo bagomba gufata iya mbere nta wundi rero bigomba guheraho uretse abanyarwanda RBB igizwe n'abanyarwanda b'ingeri zitandukanye baba bo mu mashyaka baba muri sosiyete sivile bakomoka mu maprefegitura y'u Rwanda yose bakomoka mu bwoko bw'abanyarwanda bwose twemeje rero yuko iyo genocide yakorewe abahutu ikozwe na FPR yabaye mu Rwanda no muri Zaire ibyo iyo ni intambwe y'ingenzi nuko banyira ubwite aribo babanza kubyemeza ikindi nitwe tugomba gusaba yuko uburenganzira ubutabera icyubahiro n'ibindi byose n'ibindi bibazo byose birabana n'iyi genocide yuko bibonerwa ibisubizo ibyo rero nabyo turabikora kuko nkuko nabivuze ntangira ni kimwe mu ngeri z'ibikorwa urwego RBB rukora kugira ngo ibyo byose bigerweho amateka rero ya genocide yakorewe abahutu ntabwo ari Amerika izayatwandikira ntabwo yewe ari n'urukiko mpuzamahanga ruzabitwandikira mbere na mbere ni twabanyarwanda kuko nkuko abakurambere bacu babivuze ubabaye niwe ubanduruye tuzagumya tuvuge iyi genocide rero tuzagumya dushishikarize ibihugu bigomba gufata ibyemezo byadufasha mu kubaka u Rwanda nyarwo kugira icyo byayikoraho kubera ko nk'uko n'ubushakashatsi bwawe bugumya kubyerekana isi yari ibizi isi irabizi ifite ibimenyetso kandi uretse n'ibyo bari badafite uretse ibyo bari bafite n'ibyo bari badafite ubu ngubu byose byamaze kwagera ahasigaye twagumya guhamagara abanyarwanda bose cyane cyane abahutu aho baherereye hose kuva mu bwoba bakaza abagifite ibimenyetso bazi uko bitazwi abagifite umutwaro bagomba kwiruhutsa bakabizana rwose urwego rw'abatsi bitemere buza abanyarwanda rurahari tuzabibatangariza kuko n'akazi twiyemeje kandi turagakora tuzanagakomeza ubwo rero nakwifuriza kugumya kugira umurava mu kazi k'indashyikirwa ukora nkakwifuriza kuzagira uburumbuke muri iyo mirimo yawe kandi ntakabuza iryo nitafari ryawe mu kugarura ubutabera n'icyubahiro abazize genocide yakorewe abahutu bakenewe murakoze ubwo naho ubutaha arakoze cyane umusaza Rugomboka Jean Damascene ku kiganiro cyiza tugejejeho barakoze abakunzi ba radio televiziyo RBB ndetse n'abafatanyabikorwa bacu harimo radio Ubumwe TV Bonel TV Impinduka TV n'izindi tukaba dushimiye abakurikiye ikiganiro kandi dukomeza kwihanganisha buri wese wabuzuwe no kwihanganisha abanyarwanda muri rusange bazira uko bavutse kandi tubasabira ku Mana ngo baruhuke mu mahoro murakoze cyane rero na ubutaha abacu dukeneye ubutabera ubuvumo bwa kanama inkambi yakibeho sitade yabyumva kisanganiwe ari kare tingitingi n'ahandi henshi ubwo n'ubutaka bubitse abacu dukeneye ubutabera kwibuka sinzika hoya sininzira
reka kurira kuko bitahagaze nasije kuwautu niagarikwe tuhagubutabera uduhubwiyunge nyabwo Indushi ndetse n'imfungwa kwibuka ntibiduhoze mu marira dashira bidutera imbaraga duharanire kubaho abanjye mukomere kandi mukomezanye impfu by'abapfakazi indushi ndetse n'imfungwa kwibuka ntibiduhoze Mumarira dashira bidutera imbaraga duharanire kubaho kwibuka sinzika oya sininzigo ntitureka kurira kuko bitahagaze Ko bitahagaze